Gipangu maze kujya kubyimba bigeze aho ngaho. Oya boss, ntabwo nakubyimba. Ibyo ngibyo ntabyo nkeneye, ntabyo nkeneye. Ve mu maso, ve mu maso. None se? Ve mu maso ariko. Boss, ni ukuvuga ngo twabiganira. Yesu! Sohokere mu rugo, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Pardon. Ibuka aho wanguye. Aho nagukuye se ujya ubimenya wowe? Umuntu azajya bagira neza bakuye mwayira misozi, mwirirwe mwikarakaza mwemba. Mbabarira, ubuze ko wanguye, ariko nyine. Wowe iki? Ubabarire. Niyo mana yanjye, iyo mumaze kugira aho mugeza, mujya mwibagirwa naho mwavuye. Boss, buriya aho wanguye ntabwo nahibagirwa. Bo, uretse ikosa wakoze gusa, Ntabwo rizongera. gusa byo Ntabwo rizongera. Umushahara wawe bibiri byavuyeho, gusa bibiri byavuyeho. Mbo ndaje kandi ndaje tubivuganeho. Ese ko n'undi Manze.